Hello guys, nizere ko mwiherereye hose mumeze neza mushimana. So nanjye rero ndashima Imana mumeze neza. Abantu mwambwiye ngo ngabanye nda. Muze mure ibintu mwatumye nkora. Bakunzi ba Desange TV show rero nuko byatangiye aho ngaho ndi kunyura muri alimentation no mushuti wanjye tugiye muri gym. Ubwo nawe nyine arayemera. Nawe ni umu YouTuber. So rero kujya muri gym ufite umuntu uri gutera imbaraga ni byiza cyane. Mwamubonye na cameraman wanjye. So mureke nibwira abantu mwansabye gukora rero inda kuba ngiye kuyikora. Ntabwo mbisi ko izashiraho kuko ndi umuntu ugira apeti cyane, ndi umuntu ukunda kurya, ndi umuntu uyidumbarika, ariya ni ukwidumbarika. Namwe murabibona nyine. So rero njye nta kintu ku giti cyanjye, hari ukuntu umuntu agira inda yenda umugabo cyangwa se umuntu ateye nabi umugabo abyanga, njyewe rwose umugabo wanjye ntago abyanga, nta n'ikintu na kimwe abimbwira, gusa nyine yatungurwa n'ukuntu nabyibushye nyine. Urazi kuva kera yambonaga ndi umuntu uri kuri tayi, none ubungubu nyine arambwira ati iyo nda yavuyemo umwana nta kibazo, ketse yarapfuye kwizana. Ariko nyine ntago mbizi neza ko ibyo ambwira ntacyo bimutwaye, ko nyine we nta comment mbi ayi commentingaho, na usibye nyine abantu muri comment mwanyandikiye ngo ngabanye nda, nibaze ko no kuri IG umuntu yaraje arifata aranyandikira ngo Desange ngo uri mwiza ukwiye kugabanya iyo nda hanyuma ukongera ugatera neza. Mwibaze no kuri Imana, njyewe se ibyo ngibyo yego binakunze ni byiza kuri njyewe, nta kibazo nyine umuntu ateye neza yambara akaberwa utabyirengagije nyine, ariko nyine bitanakunze ufite umugabo ubikunda cyane atanabikunda ariko arankunda. Ibyo ngibyo nyine siporo ubundi kuba nayijyamo ni kuba nayikora ni ukubashimisha nyine, kugira ngo mubone ko ibyo mwambwiye nabyo nshobora kubikora nkabigerageza nyine, bizanga ko nabigerageje ibyo mwambwiye nabikoze. So murabibona nyine aho ngaho twari turi kugira gute gushyushya amaraso, ariko mu by'ukuri ntabwo biba byoroshye abantu banjye. Ni mukagiye mucacinga abantu ngo kubyihano, rero muramubona ongo ni petit sere wanjye nawe yari yakataje uyu nguyu se ari kugabanya iki ko ari nkaho nyine ari kudushinyagura, reba ongo ni cyo kiboko na mane yanjye ntabwo biba byoroshye nyine, urabona njye arimo kubafata dore aho ngaho mundebere ntabwo mubizi, ntabwo muzi inda mfite, mwe mwayibwiye mwe mwayibonye ariko n'undi muracyayibonye, wasanga nanjye ni uko nyine ntari kumwe n'umugabo, wasanga ndi kumwe n'umugabo muhita muhita muvuga ngo ndatwite, ntwite nk'iyangaye nk'uko mujya mubwira Karine. Ariko mama yanjye mureke mbabwire mwa bakunzi bacu mwe sometime mujya mutunaniza ni ukuri. Dore aho ngaho nyine twari dore iyo nda muyirebe wajyana umufuka yewe data we. Basi abafite n'ibindi bintu umuntu yanywa cyangwa yarya byayitwara biri direct muze kumbwira, si byo muze kumbwira mundebere iyo nda. Amahirwe ngira ni uko ndi muremure, hari ukuntu nambara ukaba utayibona. Ndebera n'umuntu urimo kudukamera yagiye mu rubavu, kandi iyo umuntu abyibushye hejuru ukamujya mu rubavu yewe Yesu we, yewe ubu mwinshi nyine ubu murangije neza. Murege mbabwire nageze aho ngaho ngo mwibaze kuba ndi kwa siporo ndi kumwe n'ungo utagira mu nda utagira ukuboko ndi kwita nibera mama ndi. Yewe mama mbyiriye nyine ndabirya koko, ako n'undi ngiye nigirira apeti mwana ngiye nigirira apeti, ariko hari umuntu wambwiye ngo ngewe ankoreshe siporo mu kwezi kose nahita ndi kuri famu. So abantu mutere komenti mwabona yuko byazangire kuraje drahodi ngo nari ndimo gukora iki, nari ndimo kujyana inda ngo ibyo bitwara inda
Yesu mureke mbabwire umuntu twajyanye yanse cyambwiye ati Deza wowe uri umunebwe ko nageze aho ndanibwa nigira umunebwe nigira ubunebwe ndicara aranseka aranyumirirwa dore aho ngaho rero sasa icyuya cyari kihaje aho ngaho ntangiye nyine namaze gushyushya uturaso dore iyo siporo mureke mbabwire mwa bantu mwe nakoze kabiri gusa katagira ka gatatu kuko nari mpfuye ndaroye ubu se uri gukora iki nari ndi kumuseka ndi kumubwira ahita dore izi rero nazo nanone zitwara ikiboko kuzamura iki kintu cyari nk'ibiro 20 ukongera ukakimanura ukongera ariko umutwe turi kumwe mureke mbabwire ni umukozi pe arakora ngira ne nagize ubwoba umfa tore ye mwambonye muri tumbumbere dore ariko nubwo mureke mbabwire nzongera nisubirire nikorere ndeko inda yagenda ubundi nshaka kujyana inda mana yanjye n'ukuboko yesu uziko iyo umuntu mureke mbabwire ariko njyewe icyanyishe ni kimwe njyewe bimeze ko na n'ubungubu nkubita igikoma mba nshaka kugira ngo umwana wanjye ahage dore aho ngaho ati mbona ndikore izo mu nda murebe iyo nda murebe wagiye acyarimo umwana ese mureke mbabwire abantu mutajya mu by'ubuhe inda mwumva mwize gute sha yewe ntabwo muzi stress twe tuba turiho murebe dore no hirya uri gukora siporo zimwe yewe uyu rero yarankoresheje ngira ngo ndamubwira kurekera aho ndiruhiye numve ndarushye burundu dore niyo ngiye n'andi mukora dore barushye anyway mugende kuri the sisters mukore subscribe comment uwo musaza turi kumwe nyine nawe afite channel yitwa the sisters ni umwana mwiza n'abana beza nabo yego so rero murabibona ko aho ngaho rwose nahise ninibira neza no gutabya byananiye umva byanze nacitse intege biragenda biranga burundu cyakora ndangije mpita mfata icyo kintu abagore batwe tubagomba kukijyaho siporo icyo kintu ngo nacyo kizana ikibunoma ndavuga ntatanakoze ikibuno reka cyongere basi ku cyo mfite ntacyo bitwaye nzagire inyuma ngire n'imbere nakine kubura hepfo na ruguru uzi kubura hepfo na ruguru hari akavido nabonye umuntu afite amabere manini shaba barangije bandikaho ngo ntabwo ngo ntukabure hepfo na ruguru kintu y'umaji ntangira sinshaka kubura hepfo ngo mbure na ruguru nshaka kubura inda nkabona weti aho ngaho ndangije nyine baranyishya ngo ningarame mama we cyari kinyishe ari ukuntu kikuzunguze cyangwa kiguta nk'iyo hakurya yewe ntuye abantu umwe ntabwo biba byoroshye murabibona nyine ukuntu naguye rero nibyo nari ndimo kubabwira ndi kubabwira ngo abantu mwambwiye ngo nzatware inda ni ndinde kugenda ntakoze ikibuno ariko siporo mazizi izo zizana guhidi murayibona nyine namwe iyo ukoze inshuro nyinshi iragenda ikaza ndiruhiye muri aho nakoreye inda reba inda hanyuma ntugataha udafashe akaki akabomwe ubwo turangije nyine twifatira ubwo buryo buraho murayibona namwe peace ku bafana aho muri ndasohoka mfata vi ya kigali imana yanjye murayibona ariko kigali ya nijoro umva ngenda ayikunda simbabeshye ubwo nyine nyampinga wanjye muramubona nanga ati ewe basi ngira akabuno ubwo nyine nawe arimo gukora akabuno turi muri parikingi shoferi twamutindije ariko ntago atatura namukwepye tugiye kunyura muri simba hari utuntu ngiye kuguramo
Simba Kicukiro. Murabibona nyine namwe ndi kumwe na Patricia. Yamaze ubunebwe abantu wese. Aho twahise tugera muri Simba nangiyemo kureba pampa y'umwana enwe diaper abantu nyine ibyo bya pampa batabizi. Nangiye kureba diaper umwana yari yashize. Ngiye gufata nyine n'utuntu twamaye gati y'umwana snack zacu. None ubwo nsanga nyine dayipa umwana wanjye yambaramo hano ntazo bafite mwambika iturize mwambika so ndangije nyine dufata ibyo dufata bindi turangije turagenda aho nahise nyine nigerera muri iki tuzikunda kubi ubwo twangije nyine mpita njya mu mayogati ya bebe ndafata ndangije gufata nyine ariko nyine nkaba nari mpaze aho ngaho kuvuga ati se ko ntafashe ka kantu ko gushyiramo ibyo mpanahashye nsubira inyuma murabona nadufashe nashyizemo utuntu kandi mureke mbabwiye mwa bantu umwe ntabwo nari nabipanze ubwo nyine barambarira umaze kumbarira niho nahise turimo gutahanyura kuri ineza supermarket ngurayo ibyo ngibyo nyine nabyo nari nahabuze nk'abantu mwe nahise ngera mu rugo njya muri dushe murabibona nka dushe vuba vuba kugira ngo mpite njye gufata umupepe y'umwanse nawe nyine amasaha nk'atatu yashize turabona namba namukumbuye nawe ari uko nguko murabibona rero ukuntu nahise noga amaso kandi ubwo hari abantu bari bazi ko ngiye kubereka ndi koga hose nsara nyine njya muri dushe ndakaraba neza maze gukaraba aho ngaho ni isabune ya mbere nayo nshyize mu maso ubundi noga kwishe ebyiri mu maso kugira ngo umve nyine ko ntabwo mu maso wahogeshaga so sinzi hari abahogesha mu maso gusa ko ngewe ntabwo ganjye ngeza mu maso gusa mpoga kushebyiri z'isabune ubwo iya mbere irarangiye iyi ni iya kabiri nandi mu gukaraba rero iya kabiri wogamo nyine umeze nk'umuntu urimo kugira nyine urimo kumasa ukagira nyine igihe ugira usanurimo kumasa siko nanjye mfite ubwoba ko mwari mumbonye we ndikwireba ko nyine nta hantu muri bumbone nanjye nifitiye ubwoba anyway nyine murabibona aho ngaho namaze kuraba mu maso ndangije mpita noga n'ahandi vuba vuba muri nako nahise mfataga nkoga umubiri wose neza kuko ntabwo nari guhita mfata umwana nsa nabi aho ngaho rero murabibona nari namaze kora dushe ndangije mfata umwana nambaye nayiti ndibite njya kuryama murabona nyine twari turimo gukina twakumbanye ariko aho ngaho namufashe ku ngufu nyine atabishaka kumwe na burada iyo ari kumwe na burada nyine ntawe mva yagenda anyway ni ukuri mureke rero mbashimire mwakoze cyane kunkurikira kandi mwakoze cyane kuri ino videwo ndetse niba hari n'ibindi mwifuza ko nzabakorera muzambwire ndabakunda.